Nyarumvise ko ari Indaya yaracumbikiye. Nyuma ngo zikamucunga adahari zikagurisha ibintu byo mu nzu. None ubiguze nyine agize ingaruka. Ibi ngibi urabona bikwiye guhira ihesomo abasore cyangwa se abaguriza indaya. Nyine byakabahaye isomo kuko so nyine urabona bahumuye amazu. Ntabwo ari indaya ahubwo ni babandi b'ingeso. Niba bajura b'ingeso none umuntu ajya guteza inzu n'umuntu waguze nawe ntiyabanje gushishoza ngo areke ibintu aguze ari ibye. Ubwo umuntu yabonaga yagura inzira ne bakagura n'ibintu byose na televiziyo mu nzu ibintu byose yagurisha yajyumuye. Mu gitondo cyo kuri uyu wa kane tariki 10 z'ukwezi kwa 9 nibwo mu murenge wa Gatsata mu mudugudu wa Runyonza mu kagari ka Nyamabuye bamwe mu baturage bahuruje abayobozi mu nzego zitandukanye barimo gutabariza umuturage ngo wari usanzwe akodesha muri uyu mudugudu wa Runyonza wari urimo gusahurwa n'umukobwa witwa Kimana Ariete w'imyaka 23 y'amavuko ngo yaramaranye igihe kingana n'ibyumweru bisaga bitatu acumbikiye mu nzu aho bamwe bavuga ko yari indaya ye abandi bakaba bavuga ko babanaga nk'umugore n'umugabo ariko mu buryo butemewe n'amategeko impamvu yo guhuruza abashinzwe umutekano ndetse n'uyu muturage twahaye izina rya Kagoma kubwo impamvu z'umutekano we ngo nuko yari amaze kugurisha ibintu byose byo mu nzu Ibi bikoresho byo mu nzu byari bigizwe n'intebe zo mu nzu, igitanda, televiziyo, ampuri, matere ebyiri, amashuka, amakuvurori ndetse na mudasobwa cyangwa se mu ndimi z'amahanga ikizwi nka laptop. Ibi bikoresho byari biguzwe n'uwiduhaye Olive w'imyaka 50 y'amavuko mu kujya kubipakira imodoka ngo abijyane nyuma yo kwishyura amafaranga 330,000 ndetse bakanagirana inyandiko. Abaturage nibwo bahamagaje uyu muturage wakodeshaga muri uru rugo bakamubaza nimba yimutse akabasaba kubihagarika bagahita bahuruza inzego z'umutekano ibi bintu bigagaruzwa bitari byajyanwa amwe mu baturage babonye ibi baganiriye na BTN TV badutangarije uko bamenye aya makuru n'isomo bibasigiye Nyarumvise ko ari Indaya yaracumbikiye Nyuma ngo zikamucunga adahari zikagurisha ibintu byo mu nzu none ubiguze nyine agize ingaruka. Ibi ngibi urabona bikwiye guhira ihesomo abasore cyangwa se abaguriza indaya. Nyine byakabahaye isomo kuko so nyine urabona bahumuye amazu. Bari bagutwaye iki? Njye mbashije kubona intebe zonyine. Izo ndaya zabonetse se? Ntabwo bazibonye. Nazo bigeze babona ako nyiri kwibwa nyine yabonetse. Se ntago yaba ari umutwe wa kimwe kugira ngo uwo waziguze batware amafaranga ye aririre mu myotsi kandi wenda yaba yarabiziranyeho n'abo bakobwa. Nye ntago nabimenya kuko ntago mbizi nyine baje bansanga hano na makuru mfite. Nyine ni ukuba amaso. Abaga mu rogo we ngo bese yaramufashe mu buryo bw'akazi kuko ngo we ntabwo akunda kuba hari. Nuko rero dore ibintu babageje hano ku kiraro barongeye barabifasha bisubije mu rugo. Ubwo ndetse n'inzu yose yari yagurishije. Mbese urumva ko n'abajura ari benshi urabyumva nyine muri iki gihe. Byari byibwe n'ibiki n'ibiki? Mbonye intebe mbona n'igitanda ngo hari na matera hari n'ibindi mbese ibyo babanje gufata zari intebe n'igitanda ibindi bya bikiri inyuma Inzego z'umutekano zatabariye igihe inzego z'umutekano kuko ku manywa ziba zihari bita abanyerondo b'umwuga baba bari hafi cyane y'abaturage Nubwo ubutumwa noneho wagenera izo nzego z'umutekano zibashije kugaruza ibyo byari byibwe Oya niko kazi kaborega niko cyo bashinzwe bagomba kutera natwe tubeshyira umutekano kandi ubwo ntago akeshyira umuntu umutekano batakurinda umutekano bamwe baravuze bati iri ni ryo somo ryo kugura indaya abeshyira bese byo ari amasaza ntago ari indaya ntago ari indaya ahubwo ni babandi b'ingeso ni babajura b'ingeso none umuntu ajya guteza inzu n'umuntu waguze nawe ntiyabanje gushishoza ngo areke ibintu aguze ari ibye abona umwana muto w'imyambonye n'ifoto ye sanga na kana gatoya ubwo umuntu yabonaga yagura inzira ne bakagura n'ibintu byose na televiziyo mu nzu ibintu byose yagurisha yajyumuye 350,000 niko ndi kubyumva Haguma inshuti Eugene Safari umukuru w'uyu mudugudu wa Runyonza nawe yashimangiye iby'aya makuru
Eh murakoze nitwa gumushite uje ne safari ndo muyozo mudugudu wa Runyonza amasaha ashira sambire za mu gitondo twumvise abaturage bari kurwandira ko kino cy'abasirikare tuhageze dusanga hari umugabo abanaga n'umugore asa nk'indaya yiwe babanaga mu nzu amusiga agiye ku kazi azana abantu bagura ibintu byose byo mu nzu aramwemura amaze kumwemura rero inzego twamagara inzego z'umutekano zirahagera tuhageze ibintu tubasha gufata ababiguze duhamagara nyiri ibintu araza ibintu byo byose arabisubizwa asanga nta na kimwe cyabuzemo abari bagoze ibyo bintu mu buryo butemewe n'amategeko tubohereza ku rwego rw'ubugenzacyaha rivu rwa Gatsata ubwo ngubwo rero bagiye gukurikirana ko babona uwo muntu kuko umuntu amaze kwagurisha ibintu ahita yurira moto aragenda nayo makuru tubifiteho murakoze ibyari biguzwe ni ibiki hari harimo intebe za saro harimo ibitanda bibiri igitanda cya metero ebyiri na matora yacyo n'igitanda cya sasu wa santi na matora yacyo harimo televiziyo ya flat na ampuri murareba muri kamera harimo na ampuri ni n'amashuka n'amakuvureri n'ibintu byose byo mu nzu bari babigurishije byose 330,000 ni umugore bari babanaga mu buryo bwemewe n'amategeko babanaga nk'umugore n'umugabo basezeranye byari bimeze bite oya ntabwo ari umugore babanaga mu buryo bwemewe n'amategeko kuko ni umuntu wari waje kumusura ngo bari bamaranye icyumweru kimwe babana ahageze niko gufata ibyo bintu arabijyana azana abantu barabigura naye ntabwo yari azi ko ibyo bintu byagurishijwe ahamagaye n'abaturage bimaze gupakirwa mu modoka niko kubigaruza twifashwe muri inzego z'umutekano za Gatsata harimo polisi ribu n'inzego za daso n'inkeragutabara mu busanzwe ikibazo cy'umutekano hano gihagaze gute busanzwe ikibazo cy'umutekano hano kibagaze neza kuko nta muntu uheruka kwamburirwa cyangwa kugira ngo agire ikindi kibazo ahurira nacyo kuko twakajije umutekano tubufashemo n'irondo ndetse na polisi izindi nzego zishinzwe umutekano hano hari hano umutekano mu buryo busanzwe abantu baragenda uko bisanzwe nta bujura buheruka kuhagaragara usibye iyo kese yaribonetse itunguranye nta yindi kese yari ihari murakoze bamwe mu baturage bavuze bati wasanga ari ikintu cyari cyatekerejweho hagati y'uyu mugore ndetse banavuga ngo ni indaya akaba yari yabiziranyeho n'uyu mugabo bakaba bashatse kurya amafaranga bariya babibaguriye hagiye gukorwa iki ese hari icyo mwabimenye ahubwo ikigaragara ntago uwo mugabo ntago ari umuntu wakiyibisha kuko ni umuntu w'umukire ufite amafaranga bigaragara nta nubwo yari azi ko bamwibye nawe yari ari mu kazi bamuhamagaye ari mu Kagera aho akorera aza yirukanka asanga niko byagenze nta bundi buriganya burimo gusa uwo mugore yari ashatse kwiba ibintu agamije inyungu ze ku giti cye ntago yarabifatanyijemo na nyiri kwibwa nawe yahageze aratungurwa cyane no kubasha kuba yabasha kugira icyo asubiza inzego z'umutekano biramunanira yicara hasi ararira gusa mu buhe butumwa noneho mwagenera abaturage cyangwa se abashobora gucumbikira abantu munatubwira nimba uwo yari acumbikiye yari afite umwirondoro ku buryo mufite icyizere cy'uko uyu bari baguze ashobora kuzabona aya mafaranga ikiriho uyu bita Kimana Ariete wagurisha ibyo bintu IDA bari bagiranye amasezerano yanditse nimero y'irangamuntu bari bayifotoye irangamuntu yiwe rero ndibaza mu byo ari byose urwego rw'ubugenzacyaha ribu rushaka kumufata kuko nta hantu yajya akabasha kuba yacikira kubera ko twamukurikiranye neza dusanga agomba kuba yafatwa kuko nta hantu yajya irangamuntu yari yarayifatiye he irangamuntu ni mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ruhango niho yayifatiye irangamuntu ubu hakurikiye hiki igikurikiyeho inzego z'ubugenzacyaha ziramukurikirana ubushinjacyaha bumukurikirane ibyo byose azafatwa asubize amafaranga ya ba nyirabo kuko nta hantu agomba gucikira turi mu gihugu gifite umutekano kandi usesuye turabashimiye cyane murakoze cyane ubutumwa naho abaturage rero ni uko umutekano tugiye kuwukaza tukongera imbaraga mu irondo ry'umwuga nta muturage uzagira ikibazo tuzabasha kubafasha kugira ngo umutekano w'abaturage ugende neza murakoze kugeza kuri ubu uyu mukobwa Kimana Ariete wari ugurishije bino bintu byo mu nzu akimura uyu mugabo wari umucumbikiye yaburiwe irengero wari uguze bino bikoresho byo mu nzu we akaba yahise agana urwego rw'ubugenzacyaha ribu bwa Gatsata kugira ngo atange ikirego barebe ko uyu wamutwaye amafaranga 330,000 abe yabasha kuyasubizwa ibi bibaye mu gihe ubuyobozi budahwema gushishikariza abaturage kuba maso bakirinda gucumbikira abantu batazi inkomoko yabo ndetse no kugura ibintu bya magendo yaba ari uyu muturage wari usahuwe ibintu bye byo mu nzu
warugiye gusigara ririra mu myotsi yirinze kugira icyo dutangariza kubwo gukorwa n'isoni kuko abaturage bavugaga ko uyu yaracumbikiye atari umugore wahubwo yari Indaya ndetse n'uyu wambuwe bino bikoresho yaraguze yanze kugira icyo dutangariza ngo amashusho yatajya hagaragara uyu mukobwa mu gihe agishakishwa ngo nawe akaba yaburirwa irengero. BTN TV mu mudugudu wa Runyonza mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi Papi.